Muri Bibiliya hati inzoga n'umukobanyi, cyangwa se vino n'umukobanyi. Inzoga unyoye ari nyinshi zirakubaganisha, kandi urushwa nazo abatagira ubwenge. Bishatse kuvuga iki? Uyu munsi, nk'uko mubizi, kuri Hindem Polyclinic, uyu munsi tugarutse dushaka kuba ngo tuganire kuri alcohol. Alcohol tugiye kurebera hamwe icyo ari cyo, icyo Bibiliya ibivugaho, akamaro ka alcohol mu mubiri. Kugeza uno munsi, ibyiza bya alcohol ni ibihe? Nk'uko rero tutangiye tubivuga, Bibiliya nta gihe yigeze igaragaza ko kunywa inzoga ari icyaha. Alcohol ni ikinyobwa gisembuye gikunzwe ku isi, kandi alcohol kimwe n'ibindi binyabutabire harimo iby'umubiri w'umuntu uba ukeneye, cyangwa se bishobora kwangiza umubiri w'umuntu, cyane cyane biba byaraturutse mu nganda cyangwa se bikorwa n'abantu. Iyo babifashe nabi bigira ingaruka. Aha turagira ngo tugaragaze ibintu byinshi bigira ingaruka nka alcohol. Iyo ufashe umunyu ku bwinshi utera ingaruka nk'iz'uwanyoye alcohol nyinshi. Iyo ufashe isukari nyinshi ukayinywa igira ingaruka nk'uwanyoye alcohol nyinshi. Iyo unyoye amazi menshi ashobora gutera ingaruka umubiri ku buryo bungana n'ubwo wanyoye inzoga nyinshi. Uwariye amavuta menshi ashobora kugira ingaruka zingana n'iz'uwanyoye inzoga nyinshi. Uwariye amagi menshi cyangwa se amafi menshi cyangwa se inyama nyinshi zitukura ashobora kugira ingaruka zingana n'iz'uwanyoye inzoga nyinshi. Aha turashaka kugaragaza ko ubwinshi bw'ikintu ubwo ari bwo bwose buba bubi. Hanyuma rero turaje turebye kureba alcohol ni iki. Alcohol ni umusemburo cyangwa se ni ibintu bisukika bifite inkomoko ku bintu bisanzwe kamere, bibaho habaye icyitwa fermentation. Iryo hindurwa ry'ibyo bimera cyangwa se ibyo bintu bikize ku masukari, bikaba bizana alcohol muri ibyo binyobwa, bigahita kiba ikinyobwa gikize kuri alcohol. Alcohol ishobora kubaho kubera hakoreshejwe imisemburo. Alcohol ishobora kubaho kubera habaye icyo bita distillation. Distillation turavuga nko kuri alcohol ya kanyanga cyangwa se spirit, ni ukuvuga baracanira bya bintu bacaniye bikajya kukamuka, ya myotsi cyangwa se ya vapeur ivamo ikahindukamo inzoga, bikitwa ko hakozwe distillation. Hanyuma rero iyo distillation ikasohoka ari alcohol. Za spirit muzi bacuruza bahinduramo ziriya nzoga z'amarikeri abantu bose benshi banywa, cyane cyane ukunda kubona utu tujini n'utundi tuyoga nk'utwo aba ari spirit baba bahinduye. Aho ngaho rero, umuntu akaba yanakwigisha uko bahindura spirit mwo ziriya nzoga zikorwa. Ubishaka azaze mbimugiremo inama, mbimubwire uko babigenza. Ibyiza rero n'ibibi bya alcohol tukaba tugiye kurebera hamwe. Ibyiza bya alcohol ni uko alcohol iyo inyoye iringaniye yoroheje ifasha umubiri kurinda indwara, cyane cyane ku bantu bafite imyaka uhereye kuri 40 gusubiza hejuru. Alcohol ikaba ifasha kongera umubiri w'umuntu kuwongerera cholesterol mu maraso. Nanone ikaba ibyiza bya alcohol bikunda kwigaragaza cyane cyane ku bantu bafite imyaka 60 gusubiza hejuru, aho imibiri yabo iba itagifite imbaraga, ukeneye gukangurwa. Muzajye muhera umwana mutoya w'imyaka 3 n'5, ufashe ikirahure cya fanta ukagitereka imbere ye, ugafata n'icya alcohol ukagishyira imbere ye, kubera imibiri yabo iba ikeneye imbaraga. Umwana asomye kuri fanta agasoma no kuri alcohol, umubiri umukururira kunywa alcohol. Nta kindi ni uko imbaraga umubiri ukeneye, uba ukeneye ikintu kiwushitura ukava mu bukonje ugashyuha. Ni si byiza ko mwaha abana inzoga, si byo ndi kuvuga, ariko kugira ngo mbabwire imikorere ya alcohol haba ku bana cyangwa se ku basaza, nyine abanyantege nkeya bakenera alcohol. Alcool nayo ifasha kongera umubare, ifasha umubiri kugira imbaraga. Ariko nanone nyine twakomeje kubivuga hejuru y'abantu bafite imyaka 60 ni ingenzi cyane. Irinda indwara kandi ikabuza indwara zimwe na zimwe kwataka umubiri. Ariko ntisimbivuga ku basore, ntitubivuga ku basore, turabivuga ku bantu bakuze cyane cyane guhera ku myaka 40 kuzamuka, 50, 60 gutyo. Rero kugira ngo alcool ibe nziza mu mubiri ni igipimo. Ntabwo ubundi abashakashatsi ku isi bagaragaza ko nibura umuntu ukuze wese akwiye gufata ikirahure kimwe cya alcool ku munsi. Ubwo rero akenshi nanone bakagirwa inama ko icyo kirahure bakwiye kuba gifata igihe bari kurya cyangwa bakimara kurya kugira ngo kitangiza ubuzima. Birabujijwe rero ko wanywa inzoga usonje cyangwa ushonje, kuko bituma bishobora kubangamira umubiri, cyane cyane ku bantu bakuze baba badafite imbaraga. Ibibi rero byo kunywa alcool twabona ari byinshi. Alcool twamaze kubona ntabwo ari alcool, ntabwo sinzi niba abantu bavuze alcool mujye mwumva inzoga. Inzoga ishobora kuba ari byeri, ishobora kuba ari urwagwa, ishobora kuba ari ikigage, ishobora kuba ari kanyanga, ishobora kuba ari spirit cyangwa se ama liqueur. Iyo bifashwe ari byinshi rero bishobora gutera umubiri ingaruka nyinshi cyane, nk'uko twabonye ko alcool, umunyu, isukari, inyama n'ibindi bintu byose bifashwe ari byinshi bishobora gutera umubiri wacu uburwayi cyangwa izindi ngaruka. Uburwayi rero butandukanye twabona hari nka AVC, accident ishobora kubera mu bwonko cyangwa se bigafata amaraso n'ubwonko, bikaba byatuma umuntu ashobora gupfa bitunguranye. Ishobora gutera kanseri. Alcool nyinshi itera kanseri. Alcool nyinshi ishobora gufata umwijima ukaba wagira kanseri cyangwa se cirrhose hépatique, urushwima. Urushwima rero rwaturutse ku gufata inzoga nyinshi cyane murarwumva narwo urwo nyine ruba rwangije umwijima. Alcool ishobora gutandukanya abashakanye, bishobora gutuma umugabo adashobora kurongora neza mu buriri, umugore bikamutera ikibazo. Alcool rero ishobora gutuma wica akazi ukora, bigatuma boss wawe aba atakikugirira icyizere. Alcool ishobora gutuma utakaza inshuti. Alcool ishobora guteza accident, ukaba utwaye ikinyabiziga ukagonga abantu, cyangwa se n'imodoka cyangwa ikinyabiziga utwaye kikaba cyahangirikira. Ishobora gutera impfu rimwe na rimwe zitunguranye. Rero nibyo bibi bya alcool. Rero nanone muri Timoteyo hari aho ni ukuvuga Timoteyo wa mbere igice cya 5 umurongo 23, baravuga ko wahitamo kutanywa amazi kugira ngo worohereze igogorwa ry'ibyo kurya byawe, cyangwa se kubw'uburwayi bw'umubiri wawe, kubw'uburwayi bwawe ushobora guhitamo kunywa.